J'aimerais te dire, toi qui me suis, nagira ngo ubwire wowe utukurikiye, tu as déjà entendu parler de Dieu, wagiye wumva bavuga Imana, mais je t'assure, tu vas les voir ariko maintenant. uyu munsi ugiye kubona Imana. Je t'assure, Dieu a entendu aussi tes cris. Imana yumvishije umubabaro wawe no gutaka kwawe. Il a vu tes souffrances. Imana yabonye agahinda kawe n'umubabaro Et wawe. maintenant, il est descendu None rero Imana irimanukiye afin d'intervenir dans ta vie. kugira ngo Imana igire icyo ikora mu buzima Et tu vas bwawe. vivre la réalisation de tes promesses. Ugiye kubaho mu bitangaza by'Imana yacu. Bakunzi ba televiziyo Impuhwe, turabashuhuje cyane, turabakunda, muri abantu b'Imana kandi natwe turi abantu b'Imana. Tuba twabateguriye gahunda nziza cyane zo kugira ngo tubane namwe. Uyu munsi dufite umuvugabutumwa ugiye kubwiriza cyangwa se umupasteri ufite ijambo ry'Imana, twabatumiriye kugira ngo aze aganire namwe. Arabanza abibwire kandi ngira ngo aratubwira n'ururimi arumva akoreshamo kugira ngo yumve amerewe neza. Murabizi ko hano dukoresha indimi zose, Igiswahili, Icyongereza, Ikinyarwanda n'Igifaransa, zose rero turazikoresha. Mujye muba free kuza gukorana natwe. Rero tugiye kumwakira uyu mutumirwa wacu uyu mwanya abibwire nk'umuntu ugiye kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ni karibu pasiteri, mwakwibwira abakurikiye Impuhwe TV. Murakoze. Mbere ndabashimiye ku butumire mwaduhaye. Shimira Impuhwe TV kuko ifite impact ikomeye cyane. Maze kumva n'ubuhamya abantu benshi bamaze gufashwa ni TV. Namwe ndabashimiye kubona mwangira icyizere yo kuza kuri plateau kugira ngo nganire namwe ijambo ry'Imana. Nitwa Paul Kamari, ndi umugabo ufite abana batatu. Mu buzima busanzwe ngora mu kigo umushinga w'Abanyamerika wo gufasha abaturage. Noneho mwanyemerera ko mbigisha mu Gifaransa, n'ikinyarwanda ndagishoboye ariko ndumva meze neza igihe nigisha mu Gifaransa. Murakoze. Nta kibazo, ni karibu. Reka tubakire ariko tubaza gusengera Imana uyu mwanya, noneho twinjire mu ijambo ry'Imana. Mana, turagushimye, turaguhimbaje kugira neza, tugushimiye uyu mwanya uduhaye. Turinginze kugira ngo umukozi wawe uduhaye hano ijambo ryawe agiye kuvuga kandi ribasha kugirira umumaro abantu badukurikiye, uriherekeze, umwuka wawe wera ariherekeze mu izina rya Yesu. Amen. Ni karibu mukoreshe Igifaransa, ndagerageza kugishyira mu Kinyarwanda. Murakoze. Comme je le disais, je bénis le Seigneur pour cette opportunité qu'il m'a accordée. Nk'uko nabivuze, nshimiye Imana kubera uyu mwanya impaye, En fait, de m'exprimer devant le peuple de Dieu. kuba nahagarara ahangaha imbere y'ubwoko bw'Imana. Je vous assure que vous serez bénis. Ndababwira neza ko murahabwa umugisha n'Imana. Je sais qu'il y aura un changement aujourd'hui dans votre vie. Ndabizi ko haraba impinduka nini mu buzima bwanyu. Le Seigneur va faire de grandes choses. Imana igiye gukora ibitangaza mu buzima bwanyu. Je vous demande de me suivre attentivement. Ndabasaba kugira mukurikirane neza. Ça sera un début d'un grand changement dans ta vie. Ndabizi ko ari itangira ry'ihinduka ry'ibintu byinshi mu buzima bwawe. Le thème de mon message, intego y'uyu munsi, j'aimerais vous parler sur les 5 étapes entre la promesse de Dieu et la réalisation de la promesse de Dieu. ndagira ngo mbabwire ko ibintu bitanu birimo isezerano ry'Imana rya mbere n'isezerano rya nyuma.
les étapes entre la promesse de Dieu et la réalisation de la promesse. Okay, intambwe eshanu zo gusohoza isezerano ry'Imana mu buzima bwawe. Comme vous le savez, Nk'uko mubizi, il y a beaucoup de gens qui disent qu'ils ont des promesses de Dieu. hariho abantu benshi bafite amasezerano y'Imana, Mais ils sont très peu qui vivent la promesse de Dieu. ariko hariho bakeya babaho muri ayo masezerano y'Imana. Vous verrez un chrétien, une personne pendant 10 ans, 20 ans, il dit j'ai des promesses, mais des promesses qui ne se réalisent pas. Umuzabona umuntu amara imyaka 10, imyaka 20 avuga mfite amasezerano y'Imana, ariko ntagasohora. Mais aujourd'hui, Ariko uyu munsi vous allez comprendre murajya kumva les étapes que vous devez traverser mu intambwe ugomba kunyuramo pendant que vous avez reçu la promesse kuva wabona amasezerano y'Imana et la réalisation de la promesse. kugeza igihe amasezerano y'Imana azasohorera. Que le nom du Seigneur soit loué. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Le Seigneur avait dit aux enfants d'Israël, Uwiteka yabwiye Abisirayeli à travers Moïse, anyuze muri Mose, il a dit à Moïse, j'ai vu la souffrance de mon peuple, j'ai entendu leurs cris. yabwiye Mose ati nabonye kubabara k'ubwoko bwanjye, numvishe amarira yabo. Et maintenant je suis descendu None rero uyu munsi ndimanukiye afin d'intervenir dans leur vie. kugira ngo nze mu buzima bwabo. J'aimerais te dire, toi qui me suis, Nagira ngo ubwire wowe utukurikiye, tu as déjà entendu parler de Dieu, wagiye wumva bavuga Imana, mais je t'assure, tu vas les voir ariko uyu maintenant. munsi ugiye kubona Imana. Je t'assure, Dieu a entendu aussi tes cris. Imana yumvishije umubabaro wawe no gutaka kwawe. Il a vu tes souffrances. Imana yabonye agahinda kawe n'umubabaro Et wawe. maintenant, il est descendu None rero Imana irimanukiye afin d'intervenir dans ta vie. kugira ngo Imana igire icyo ikora mu buzima Et tu vas bwawe. vivre la réalisation de tes promesses. Ugiye kubaho mu bitangaza by'Imana yacu Dans le nom de Jésus-Christ. mu izina rya Yesu Kristo. Et le Seigneur a dit aux enfants d'Israël, il a dit à Moïse, tu vas prendre les enfants d'Israël, tu vas les faire quitter l'Égypte pour les faire entrer dans la terre promise qui est Canaan. Kandi Imana yabwiye Mose ngo ugiye gukura ubwoko bw'Abisirayeli muri Egiputa ubujyane mo aho nabasezeranyije i Kanani. Mais c'est dommage parce que quand ils sont arrivés quelque part, la Bible dit, ils sont assis, ils sont restés là-bas. Ariko birababaje bageze ahantu mu nzira bajya aho i Kanani baricara. Ils sont arrivés à Horeb, ils sont restés là-bas, ils ont stationné. Bageze i Horebo baricara barahaguma. Et dans Deutéronome chapitre 1 verset 6, Tugeze mu gutegeka kwa kabiri ibice 21, chapitre 1, Deutéronome chapitre 1, igice cya mbere umurongo wa 6, le Seigneur dit aux enfants d'Israël, Imana ibwira Abisirayeli, vous avez assez longtemps demeuré sur cette montagne, mwamaze igihe kinini kuri uyu musozi, tournez et partez. no uyu munsi ndababwiye ngo nimumanuke mugende. Je ne vous ai pas appelé de quitter l'Égypte pour venir à Horeb, mais je vous ai appelé de quitter l'Égypte pour aller à Canaan. Pourquoi restez-vous stationné à Horeb? Ntago nabakubwiye kuva muri Egiputa kugira ngo muze kwicara i Horebo, nababwiye kuva muri Egiputa kugira ngo mukomeze mugende mugere i Kanani. Mais ils sont restés là-bas stationnés. Ariko rero bageze i Horebo barahaguma barituriza. C'est le cas de plusieurs enfants de Dieu. Rero niko n'abana b'Imana ubu bamera. Dieu t'a fait une promesse, Imana yaguhaye isezerano, mais tu es arrivé quelque part, tu as stationné. ariko ugeze ahantu runaka urahagarara. Mais aujourd'hui, tu vas te lever, Uyu munsi tu vas te lever, ugiye guhaguruka, tu vas continuer ta marche, ugiye gukomeza ugende, tu dois arriver en Canaan. ugende ugere i Kanani. Amen. Amen. Donc, les 5 étapes sont les suivantes. Intambwe eshanu izi zikurikira. C'est ce que j'ai appelé le principe des 5 P, parce que ça commence par P. Pardon? C'est Namahame Atano. N'amahame atanu. La première chose, Icya mbere, recevoir la promesse de Dieu. icya mbere ni ukwakira isezerano ry'Imana. Dans Nombre chapitre 23 verset 19, Mu mibare kubara ibice 23 23 verset 19, mbese ku murongo wa 19 23 ku murongo wa 19 katuhasome. Kubara ibice 23 umurongo wa 19 haravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze, icyo yavuze no kugikora ntizagikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza. Donc, la première étape, c'est recevoir la promesse de Dieu.
ikintu cya mbere no kubanza kwakira isezerano ry'Imana. Parce que la Bible dit que Dieu n'est pas un homme pour mentir. Bibiliya iratubwiye ngo Imana ntago ari umuntu ngo ibeshye. Il n'est pas un fils de l'homme pour se repentir. Nta nubwo ari n'umwana w'umuntu kugira ngo yihane. J'aimerais t'informer que ce que sa bouche proclame, sa main est assez puissante pour le réaliser. Ndagira ngo nkubwire ngo iby'Imana ivuga n'umunwa wayo iba yiteguye no kugira ngo ibisohoze. Amen. Amen. Il est capable. Irashoboye. C'est un Dieu fidèle. Ni Imana yo kwizerwa. Quand il dit qu'il n'est pas un homme pour mentir, iyo ivuze ngo ntago ndi umuntu kugira ngo mbeshye, c'est parce que les hommes mentent. Nuko abantu babeshya. Il y a aussi des gens, hariho abantu, ce n'est pas qu'ils mentent, hariho abantu qui ne mentent pas, batabeshya, mais pour des raisons ne dépendant pas de sa bonne volonté, il ne peut pas réaliser la promesse qu'il t'a faite. akaba atabeshya ariko kubera atari n'ubushake bwe ariko ntabe yasohoza amasezerano yaguhaye. Mais Dieu, ariko Imana, il ne change pas. ntago ihinduka. Ce qu'il dit, ikivuze, ce que sa bouche dit, icyo umunwa w'Imana uvuze, sa main akaboko kayo est assez puissant karakomeye pour les mettre, pour l'exécuter. kugira ngo ijye kubishyira mu bikorwa. Donc vous devez savoir que c'est Dieu qui vous a fait la promesse, il est fidèle. Mugomba gusobanukirwa ko ni Imana yatanze isezerano kubera ko ni Imana yo kwizerwa. Et puis ne vous fiez pas aux circonstances. Niwite ku bihurimo. Peu importe ce que tu es en train de traverser. Nubwo ibyo nyuramo byaba bimeze gute, fais confiance à la parole de Dieu. Komeza wizere ijambo Imana yakubwiye. Fais confiance à ce que Dieu t'a dit. Komeza wizere icyo Imana yakubwiye. Parce que ce que Dieu t'a dit, icyo Imana yakubwiye, est vrai par rapport à ce que tu vois. Ni ukuri ugereranyije n'ibyo uri kubona wowe. Amen. Amen. Ne regardez pas à votre condition physique. Ntiwirirwe ureba uko uhagaze ubu ngubu mu buryo bw'umubiri. Ne regardez pas à ta maladie. Ntiwirirwe ureba ku ndwara urwaye. Sois fixé, focus à la parole de Dieu. Wowe komeza ushikame ukomere ku ijambo Imana yakubwiye. Amen. Amen. J'aimerais vous donner un petit témoignage. Ndagira ngo mbaho ubuhamya butoya. J'ai un enfant. Mfite umwana. Mon fils aîné. Imfura yanjye y'umuhungu. Avant qu'il naisse, mbere yuko avuka, Dieu m'avait dit ce qu'il sera. Imana yari yambwiye icyo azaba. Et je sais qu'il sera une grande personne. Kandi ndabizi ko azaba umuntu ukomeye cyane. Mais quand il a atteint 5 ans, mu gihe yaragize imyaka 5, il a connu un accident. Yagize impanuka. Au point où les intestins étaient sortis. Mu gihe amara yose yasohotse hanze. Et on voyait déjà la mort. Ndetse twabonaga ko apfuye. On l'a amené au roi Faisal à l'hôpital. Tumujyana mu bitaro by'umwami Faisal. Nous avions perdu l'espoir. Twumvaga dutaye ibyiringiro. Mais l'esprit de Dieu m'a dit, ariko umwuka w'Imana arambwira, Paul, ce que je t'ai dit, kora ibyo nkubwiye, ce que je t'avais dit, icyo nakubwiye est plus vrai que ce que tu vois. Nicyo gikomeye cyane kurusha ibyo uri kubona ubu ngubu. Cet enfant, il ne mourra pas, il vivra. Uyu mwana ntago azapfa, azabaho. Ne fais pas confiance à ce que tu vois. Niwizere ibyo ubona, ahubwo izere. Ne fais pas confiance à ce que tu sens. Niwizere ibyo uri kwiyumvamo. Fais confiance à ce que je t'ai dit. Izera njyewe Imana yawe yakubwiye. Amen. Amen. Dans Jérémie chapitre 1 verset 12, muri Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 12, la Bible dit, Bibiliya iratubwira, Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 12, maze Uwiteka arambwira ati, waroye neza kuko ndindi ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Dieu est toujours derrière sa parole afin de l'accomplir. Imana iteka ryose ihora iri inyuma y'ijambo ryo kugira ngo risohoze. Même si vous arrivez à un endroit où c'est fermé, il n'y a pas de porte. Nubwo wagira ahantu hafunze hose nta muryango n'umwe Dieu uhari. est capable de créer une porte pour toi. Imana ishobora gucamo umuryango kuri wowe. Amen. Amen. Donc Dieu est toujours derrière sa parole afin de l'accomplir. Imana ihora inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rikomeze. Amen. Amen. Donc ça c'est la première chose à savoir, recevoir la promesse de Dieu et savoir que c'est Dieu qui t'a fait la promesse, il est fidèle et capable. Iyo ni intambwe ya mbere yo kugira ngo ugere mu masezerano y'Imana, kuba wabanza kumenya ko Imana yagusezeranyije ari yo kwizerwa kandi kwishoboye byose. La deuxième des choses, ikindi cya kabiri, il ne suffit pas seulement de recevoir la promesse. ntago ari ukwakira gusa isezerano ry'Imana. La deuxième des choses, ikindi, il y a des principes, il y a deux principes pour que la promesse se réalise. hari iyindi ntambwe ya kabiri kugira ngo isezerano risohore. Hari amahame abiri. Hari amahame abiri kugira ngo isezerano risohore. Et les deux principes,
ayo mahame abiri c'est le principe de la foi et de l'obéissance. irya mbere ni iryo kwizera, irya kabiri ni iryo kubaha. Amen. Kumvira. Amen. Amen. Parce qu'il ne s'agit pas seulement de croire, même les démons croient. Ntago ari ukwizera gusa kuko n'abadayimoni burya bizera Imana. Mais il y a des principes de la foi. Hari ukwizera. Dans Hébreux chapitre 11 verset 6, la Bible dit sans la foi, il est impossible de plaire à Dieu. Mu Baheburayo 10:11 Imana itubwira ko kubera kwizera. Sans la foi, quelqu'un qui n'a pas la foi, c'est impossible de plaire à Dieu. Umuntu utagira kwizera ntashobora kunezeza Imana. Amen. Amen. Dieu ne répond pas à la prière. Dieu répond à la foi qui se trouve dans la prière. Imana ntago isubiza isengesho, isubiza kwizera kwawe. Amen. Amen. Isubiza kwizera kiri mu isengesho yawe. Isubiza kwizera guciye mu isengesho ryawe. Parce qu'il y a des gens qui peuvent prier. Kubera ko hari abantu bashobora gusenga. Il peut faire 40 jours en train de jeûner. Bashobora kumara iminsi 40 biyiriza. 75 jours. Bakamara iminsi 75 biyiriza. Mais tel qu'il est entré, il sort tel qu'il est entré. Donc sa prière n'a pas été exaucée. Pourquoi? Parce que Dieu n'exauce pas les paroles, il exauce la foi qui se trouve dans la prière. Bagasenga iyo minsi yose ariko bagataha uko baje kubera ko Imana ntago isubiza amasengesho uvuga gusa, ahubwo isubiza kwizera kuri muri ayo masengesho wasenze. Dans Hébreux chapitre 11, on nous parle des héros dans la foi. Mu Baheburayo 11 batubwira intwari zo kwizera. Ce sont des gens qui ont réalisé de grandes choses à cause de la foi. N'abantu bakoze ibintu bikomeye cyane bitewe no kwizera. Le deuxième principe, iyindi hame. Pour ce qui est de la foi, je pense qu'un jour je reviendrai pour vous parler de la foi. Je vous parlerai sur les 4 dimensions de la foi. Kubijyanye no kwizera nzagaruka kubigisha kwizera, mbigishe intambwe enye mu kwizera. Parce que dans la foi, il y a ce qu'on appelle une petite foi. Hari mu kwizera harimo uko bita kwizera gutoya. Il y a un peu de foi. Hari no kundi kwizera gukeya. Il y a une grande foi. Hari ukwizera kunini. Il y a une forte foi. Hakaba no kwizera gukomeye. Ça, ce sont les 4 dimensions de la foi. Izo ni intambwe enye ziba mu kwizera. On en parlera un autre jour. Tuzabyigaho undi munsi. Mais pour le moment, pour que ta promesse puisse réaliser, il faut avoir la foi en Dieu. Kugira ngo uyu munsi isezerano risohore muri wowe nuko ugira ibindi wizera. Tu dois avoir la foi en Dieu. Nuko ugomba kwizera Imana. Et toujours dans la partie 2, le deuxième principe, c'est l'obéissance. Intambwe ya kabiri kugira ngo isezerano risohore no kubaha, kumvira. Amen. Amen. Je vais vous donner un passage biblique qui va vous étonner. Agiye kuduha umurongo wo muri Bibiliya ujye kudufasha. Dans Jérémie chapitre 18. Yeremiya 18. Jérémie 18 verset 10. Umurongo wa 10 haravuga ngo ariko bakanga bagakorera ibyaha imbere yanjye ntibumvira ijwi ryanjye, nzahera ko ndeke ibyiza nari navuze ko nzabagirira. Mwumvise? La Bible dit que si ils font ce qui est mal à mes yeux, Bibiliya itubwiye ko nidukora ibibi ku Mana yacu cyane ducumura ku Mana yacu, Dieu va se repentir du bien qu'il avait dit de te faire. Imana izihana ibyo yari yavuze kugukorera. Donc vous voyez que tout ce que Dieu dit ne se réalise pas. Pas parce que Dieu n'est pas fidèle, mais pas parce que nous faisons ce qui est mal à ses yeux. Ibintu Imana itubwira byose hari ubwo bidasohora ariko kandi bitewe n'ibyaha tuba twakoze, ariko Imana yihora ari yo kwizerwa. C'est ce qu'il a dit aux enfants d'Israël. Niko Imana yabwiye Abisirayeli. Je peux encore répéter ce verset. Ku murongo wa 10 Yeremiya igice 18 umurongo wa 10 aravuga ngo ariko bakanga bagakora ibyaha imbere yanjye ntibumvire ijwi ryanjye, nzahera ko ndeke ibyiza nari navuze ko nzabagirira. Vous voyez? Quelqu'un dit j'ai des promesses mais Dieu ne réalise pas les promesses. Pourquoi? Mais c'est à cause de toi. Abantu benshi bagenda bavuga Imana ntagisohoza amasezerano yanjye, Imana ntagisohoza amasezerano yanjye, ariko burya impamvu ni wowe. Pour mieux le dire en Kinyarwanda, Imana ishobora kwihana ibyo yavuze ko izakugirira. Kuko mu ijambo ryayo imaze kuvuga ngo nimukomeza mugakora ibizira imbere yanjye ngo ndihana ibyiza navuze ko nzabakorera. Yego. Ni kuvuga ngo nago Imana idasoza isezerano kuko idashoboye ni kubera wowe. Kuko igihe Imana ikora isezerano ari uruhare rw'Imana ari n'uruhare rwawe. Imana niyo kwizegwa.
Imana ifite ubushobozi. Imana icyo akanwa kayo yavuze ukuboko kwa gufite imbaraga n'ubushobozi bwo kubishira mu bikorwa. Ariko akenshi igihe amasezerano adasoza mu buzima bwawe, suzuma ubuzima bwawe. Gerageza wirebe wenyine wisuzume. Kuko yabwiye Yeremiya abana bisiremo gutaka ibyo Imana yavuze ko utari kubibona. Imana iramubwira ati gira ubwoko b'Isirayeli ko niba komeza bagakora ibibi mu maso yango nzihana ibyiza navuze ko nzabakorera. To ini namwe ya kabiri, inamwe ya mbere twavuze ngo ni isezerano, inamwe ya kabiri twavuze amahame abiri, ni hame yo kwizera, ni hame y'iki, ni hame yo kumvira Imana. Amen. To igice cya gatatu kugira ngo amasezerano yawe ni ibigeragezo. Ce sont les épreuves. Amen. Amen. La Bible dit que toute personne qui vivra une vie pieuse en Jésus sera persécutée. Umuntu wese uzumvira ushaka kumvira Imana ahura n'ibigeragezo. Ni kuvuga ngo ibigeragezo nicyo giye etape ya gatatu umuntu agenda yibaza koko ibi bintu Imana niba bimbwiye. Na hantu ugenda usha question mark. Ubuse nako nibeshe. Kuko urimo guhura n'ibibazo. Reka mbaye urugero, Yosefu Imana yamweretse mu nzozi ko azaba umuntu ukomeye. Yabonye ababyeyi be nabo bavukana bamufukamira. Ariko avuye hariya baramufata baramugurisha. Yego. Bamaze kumugurisha kwa Potifara. Ageze umuka Potifara amubeshera ko bagiye ko basambana. Aranga. Amaze kwanga ijambo ry'Imana riravuga ngo umugore wa Potifara yasigaye n'umwitero we agenda agaragaza ku bantu ababwira ati murebe yashatse kumfata ku nguvu. Hano ndashaka kukubwira wowe ushobora kuba uri mu buzima bw'akarengane, ushobora kuba nawe wahuye na muka Potifara bakakubeshera uri muri gereza ariko ntacyo wakoze. Abantu bose barakwanga ariko umuka w'Imana arimo kumbwira ngo ngubwire igihe cyawe cyo kurenganurwa kirageze. Amen. Imana igiye kukuvugira aho umuntu atashobora kukuvugira. Bamaze kumushyira muri gereza nyuma y'imyaka 2 yavuye muri prison ajya muri primature. Yavuye muri gereza kuko igihe cy'Imana cyarageze. Nuvuga ngo igihe cyose uzumvira Imana uzurane n'ibibazo ari byo abantu bazakuvugaho bitari ibyo bitari ukuri, ariko kora uko Imana yabwiye Yoshua ngo komera shikama ndi kumwe nawe. Uko nabanye na Mose nawe nzabana nawe. So ini namwe ya gatatu ni namwe umuntu arimo kwibaza ibikoko Imana niba bimbwiye ko ndigura n'ibibazo. Nibyo Yosefu nawe yibazaga ariko yakomeje. Ukagera ku namwe ya kane ni namwe yitwa perseverance, kwihangana. Agakomera mu nzira y'Imana. Nabo yavuze ngo ibi bintu ndabivuyemo. Oya, agakomera. Niyo mpamvu Imana yabwiye na Yoshua ngo nugahindukire ibumoso, nugahindukire iburyo. Be focus. Tumbira ijambo ryanjye, tumbira ibyo nakuvuzeho. Kubera ko yamubwiye ngo nugahindukire ibumoso iburyo, kuko ibumoso no mu buryo arabanyamakuru. Ari abantu bagenda bakuvuga. Uzumva inguru nyinshi. Bazakubwira ati wowe wayobye, uribeshe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo wowe nukabarebe, utumbira Imana yonyine gusa. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyi ni intambwe ya kane. Ariko mu ntambwe ya kane ntabwo ari gusa, ce n'est pas seulement persévérer, mais c'est persévérer dans la parole de Dieu. Ugomba gukomeza kwatura ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Hano ndashaka ko dusome 2 kugira ngo tuze gusoza. Abaheburayo 10:23. Abaheburayo 10:23. Dusome Abaheburayo 10:23. Dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega kuko uwasezeranije ari uwo kwizerwa. Ngo dukomeze kwatura kwizera kwacu tutanyeganyeza. Kuko uwabisezeye no kwizerwa. Kubera ko bavuga ngo utanyeganyezwa kuko ari ibintu bishobora kukunyeganyeza. Yego. Ari ibibazo ushobora guhura nabyo bikakunyeganyeza. Niyo mpamvu bavuga ngo wowe komeza kwatura kwizera kwawe. Buriya tugomba kwatura ijambo ry'Imana. Kuko igihe Imana yakoze isezerano wowe ugomba kubisubiramo ukavuga ati waravuze, Uwiteka waravuze, ijambo ryawe riravuga. Nukomeza kwatura ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo urufu n'ubugingo buri ku rurimi, amagambo ararema. Kuko ubuzima bwawe bugendera ku magambo yawe. Ibyo uvuze uyu munsi ejo nutabibona ejo uzabibona.
nyuma baravuga ati dukomeze kwatura kwizera kwacu tutanyeganyeza kuko uwadusezeranije no kwizerwa. Kandi aya magambo mu gitabo cy'Abaheburayo yabisubiyemo inshuro ebyiri gera muri Baheburayo 4:14. Abaheburayo 4:14 haravuga ngo nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru ari we Yesu umwana w'Imana, dukomeza ibyo twizera tukabyatura. Dukomeza ibyo twizera tukabyatura. Amen. Buriya agakiza kazana n'ibintu bibiri. Ni kwizera n'umutima ko Yesu ari umwami Imana yamuzuye mu bapfuye no kwatuza akanwa kawe. Ngo ako kanya agakiza karaza. Buriya ibyo wizeye ugomba kwatura. Igihe cyose ufite ibibazo, urugero uragwaye, ugomba kwatura ijambo ry'Imana. Ukavuga ati Mana, ijambo ryawe yaravuze sinzapfa nzabaho, nzarama. Imana ishimwe cyane. Nzamamaza ubwiza bw'Uwiteka. Uwiteka kubera imibyimba yawe narakize. Ugomba kwatura kuko ururimi rwacu Imana ngo yaruduhaye kugira ngo turye gusa, ariko yaduhaye kugira ngo twature amagambo y'Imana. Arindi jambo shaka dusome muri Matayo 12:37. Matayo 12:37. Dusome Matayo 12:37. Haravuga ngo amagambo yawe niyo azagutsindishiriza kandi amagambo yawe niyo azagutsindisha. Mwumvise ko kunesha no gutsindwa mu buzima biri mu magambo yawe. Ntukajye watura amagambo mabi. Ntukajye uvuga ngo ndafuye, ngo ufite ibyago. Non, tu n'es pas obligé de dire ce que tu traverses. Ukajye watura ibintu bibi. Dawidi yanyuze mu bihe by'ubukene, ariko ntabwo yavuze ngo ndi mukene, ahubwo yavuze ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Amen. Ntukajye watura ibyo ubona, ujye watura ibyo Imana yakuvuzeho, kuko ibyo yakuvuzeho ni ukuri kuruta ibyo urebesha amaso yawe. Amen. Ntukajye uvuza ngo ubu bugwaye buzamitana, kandi buzaguhitana koko. Nukomeza kubyatura buzaguhitana. Ujye ufata hariya ugwaye ukavuga ngo Mana, kubera imibyimba yawe narakize. I'm not sick. Nago ngwaye ndi muzima mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ntukagende ku myumviro nubwo uri kubabara uvuga ibi bintu Yesu yarabirangije ashira imyaka 2000. Imana ishimwe cyane. So Imana yaguhaye isezerano, ugomba kwatura kwizera kwawe. Ntukajye uvuga ngo ndizeye, ibyo wizeye ugomba kubyatura. Niyo mpamvu Paulo yavuze mu Bakorinto 2:4-13 ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga. Tuca kwasoma Abakorinto 2:4-13. Abakorinto 2:4-13 dusome. Abango ariko dufite uwo mutima wizera uvugwa mu byanditswe ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga. Nizeye nicyo cyatumye mvuga. Natwe turizeye nicyo gituma tuvuga. Nuvuga ngo umuntu wizeye ntabwo ashobora guceceka. Ugomba kwatura ibyo wizeye utanyeganyega. Paulo avuga ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga. Confesse ta foi. Confesse ta foi. Uvuga ati iki kibazo kivuyeho mu izina rya Yesu. Amina. Ibyo wizeye ugomba kubyatura. So iyi ngiyi ni persévérance dans la confession de la parole de Dieu. Nyo inambwe ya kane. So inambwe ya mbere navuze ngo ni amasezerano, kwakira amasezerano no kumenya neza ko uwagusezeranijwe ni Imana niyo kwizegwa. Inambwe ya kabiri tavuze ngo na mahame bikureba wowe uruhare rwawe, na mahame yo kwizera no kumvira Imana. Hariya tuvuze ngo udafite kwizera na gushaka kunezeza Imana. Mukumvira yavuze ati nukomeza gukora ibibi imbere yanjye ndihana ibyiza navuze ko ndagukorera. Niba ari ibintu ukora bidakwiriye ihane, subira mu murongo hanyuma ukomeze. Inamba ya gatatu ni épreuve, ibigeragezo mu kunyuramo. Ibyo urimo kunyuramo bizashira. Ibyo Imana yakuvuzeho ni ukuri kuruta ibyo urimo kunyuramo. Reka ngubwire ikintu cyose kifite expiration date, kifite date d'expiration. Produit zose tugura, ukagura amata, ukagura avoka, bashiraho itariki ntarengwa. Ndakubwira uko nawe ikibazo cyawe gifite itariki ntarengwa, kandi iyo tariki ni uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uwiteka akugendereye. Amen. Amen. Cha gatatu, cha kane
kuko ibibazo nibyo bituma abantu benshi bava mu masezerano. Ukabona umukobwa akarindira umugabo ukavuga ngeze mu myaka 30 reka ni arrange. Inamba ya kane niyo tuvuga ngo c'est la persévérance. Mu kwatura ijambo ry'Imana. Hano ugomba kwatura ibyo wizeye. Twasomye no Baheburayo bamaze kubivuga ngo tukomeze kwizera kwacu tutanyeganyega. Nubigeraho uzagera ku namba ya nyuma niyo possession. Nono kwakira ibyo wasezeranije. Amen. Amen. Hano ijambo ry'Imana riravuga mu Baroma 5:17 niyo tugiye kurangiza. Bashaka kudusomera Abaroma 5:17 dusome 5:17. Abaroma 5:17 haravuga ngo kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ko urupfu rw'imikwa n'umwe ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'Imana yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo. Abahawe ugomba kwiga kwakira. Umuntu se yakira ryari? Ijambo ry'Imana ngo nimusaba ikintu cyose mwizeye ko mwakibone kandi mutakibona. Mwizeye ko mwacyakire. Umuntu yakira ryari? Igihe uri gusenga. Igihe cyose urangije gusenga umenye ko wakiriye ako kanya. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. So ndabashimiye cyane. Wowe ufite kwizera, wowe wacika intege ukumva ko wapi Imana yarandese, oya iyo Mana ni Imana yo kwizerwa. Akira promesse y'Imana. Cya kabiri ugende mu mahame yo kwizera no kumvira ijambo ry'Imana no kumvira Imana. Cya gatatu ibigeragezo uri kunyuramo umenye yuko bizashira, kandi ibi bigeragezo nibigatume ukora iki? Ukontrediza ibyo Imana yakuvuzeho. Cya kane ti persevere, ugomba kwihangana ugakomeza kwatura ijambo ry'Imana utanyeganyeza. Aho ndashaka kukubwira uri kunyumva, ari abantu benshi batazi kwatura ijambo ry'Imana. Ndaza wenda kuba address yanje. Ikibazo cyose ufite ngengira amagambo yo kwatura. Niba uri kunyura mu bikane ndagwa amagambo yo kwatura. Niba ugwaye mu mubiri wawe ndagwa amagambo yo kwatura. Niba ugira ingeso ukagira umujinya ndagwa amagambo yo kwatura. Kwa kundi ujya kwa muganga akagwa ordonnance, natwe abakozi b'Imana tutanga ordonnance. Wowe watinze mu rushako urashaka umugabo birimo kwanga, ari amagambo muri Bibiliya ugomba kwatura. Imana ishimwe cyane. Nuzagenda ku ya kane. Cya gatanu ni possession cyangwa kwakira ibyo Imana yagusezeranije. Urakoze, Imana ibahe umugisha. Reka mbasengere. Yego. Uwiteka Mana nyiringabo ndagushimiye. Nous te disons merci pour ta fidélité, merci pour ta parole. Tu es un Dieu qui n'a pas changé. Ndakwereka abantu benshi bakira amasezerano. Mana bamaze imyaka myinshi bakira amasezerano. Abamwe babivuyemo kubera ibigeragezo, abandi babivamo kubera ibibazo, abandi babivamo kubera kutizera, abandi babivamo Mana kubera kutihangana. Uyu munsi Mana ubakomeze, ubasubize mu imbaraga, kandi wavuye mu masezerano ayasubiremo mu izina rya Yesu Kristo. Soza amasezerano mu buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo. Wowe ugwaye akira gukira kwawe, wowe udafite akazi akira akazi kawe, wowe udafite amahoro mu rushako rwawe akira amahoro ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Imana nsenga ibasha gukora ibirenze ibyo utekereza, ibasha gukora ibirenze ibyo wibwira mu mbaraga zayo zigukoreramo mu izina rya Yesu Kristo. Mana ndasegera ni TV imwe TV turayisabira umugisha. Witeka Mana hagura imbago zacu, reka twaguke ibumoso, reka twaguke iburyo mu izina rya Yesu Kristo. Ibikenewe byose bibonese kugira ngo twagure umurimo wawe mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye. Amen. Amen. Murakoze cyane bakunzi ba televiziyo Impuhwe, twari turimo twumva ijambo ry'Imana n'umukozi w'Imana. Ndagira ngo atange nimero ya telefone kugira ngo abakenera kuba basengerwa, abumva ko baba bakeneye ko yabahugura ubujyanama muzamubone. Murakoze. Nimero za telefone ni 07 88 30 81 21 07 88 30 81. Murakoze. Murakoze cyane. Imana ibaha umugisha. Ciao ciao. Bye.